À l'entrée même du territoire de Kasenga, c'est une image de triomphe. Jean-Baptiste Dédé-Ngossa, défenseur de la société civile. Yego tugume muri teritwari ya Kasenga muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ni mu ntara ya Okatanga muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyine nkuko ndi kubikubwira, aho nkuko mumaze kubibona abaturage bagaragarije ibyishimo n'amarangamutima byo ku rwego rwo hejuru ubwo bakiraga Jean-Baptiste Dédé-Ngossa, umwunganizi w'abaturage, numwe mu bantu bazwi cyane muri societe civile nyuma yo kongera kubona umudendezo nyuma yuko yari yarafunzwe. Dédé-Ngossa rero yari yarafunzwe, yafashwe kuwa gatanu tariki ya 22 Gicurasi 2026, maze akamara iminsi igera kuri 68 afunzwe. Abamushyigikiye rero bavuga ko ifatwa rye ryabaye mu buryo bukomeye cyane, ndetse ko igihe yamaze afunzwe cyateje impungenge mu baturage ndetse no kubakora ibikorwa bitandukanye muri societe civile. Rero muri intara ya Okatanga muri teritwari ya Kasenga niho Jean-Baptiste Dédé-Ngossa, umwe mu banya politike cyangwa umwe mu barwanashyaka nyine bo mu muryango wa societe civile hariya, yakirwaga cyane n'abaturage, bona n'ibyishimo byinshi nkuko muri kugenda mubibona ku mafoto ndetse n'amashusho, aho yakirwaga n'abaturage nyine nyuma yo kurekurwa, nyuma yuko yari yarafashwe ku buryo bukomeye cyane tariki ya 22 nkuko ndi kubikubwira mu kwezi kwa gatanu, akaba yaramaze iminsi 68 afunzwe. Rero amakuru yatangajwe mbere yuko abamuhagarariye nyine cyangwa abahagarariye societe civile avuga ko Dédé-Ngossa yamaze gufatwa mu ijoro ryo kwa 22 Gicurasi, nyuma akajyanwa mu maboko y'inzego z'umutekano, ndetse hakaba haranabayeho impungenge zikomeye ku buzima bwe naho ngo yarafungiye. Rero nyuma yo kugaruka abaturage ba Kasenga bamwakiriye nk'umuntu wari umaze igihe rwose batamubona, mu gihe ikibazo cy'ifungwa rye nyine cyari cyakomeje kugenda giteza impaka n'impungenge nyinshi muri societe civile hariya muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rero ni byinshi nyuma y'iminsi 68 kongera kumubona byabaye icyo nakwita nk'inkuru ikomeye cyane muri Kasenga, aho abaturage baje kumwakira bamuganiriza ko batigeze babibagirwa ikibazo cye, ndetse ko bari bakomeje gukurikiranira hafi byamubayeho. Rero amashusho n'amakuru byakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga byagaragaye ko abaturage bari bateraniye hamwe baje kumwakira ari na benshi cyane, ndetse uku kugaruka kwe kwari ikimenyetso cy'uko umuntu wari umaze igihe kinini atabonwa n'abaturage yongeye kubagaragaramo. Ikibazo rero cya Jean-Baptiste Dédé-Ngossa cyongeye kuzamuka ndetse no kuzamura impaka ku bijyanye n'uburenganzira bw'abakora ibikorwa bya societe civile muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abakurikiranira hafi rero ikibazo cy'uburenganzira bwa muntu bikomeje gusaba ko umuntu wese ufatwa n'inzego z'umutekano agomba kumenyeshwa impamvu afashwe kandi akagira uburenganzira bwo kurengerwa n'amategeko. Kuba yafatwa si ikibazo, ahubwo yafashwe kubera iki? Byagenze bite kugira ngo afashwe? Ese gufatwa bifite ishingiro? Ese afite uburenganzira bwo kuba yaburana cyangwa kuba yarengerwa n'amategeko? Ibyo ngibyo rero nibyo nabonye nyine byari byakomeje kugenda biteza impaka. Rero kuba Dédé-Ngossa yarafunzwe iminsi 68 mbere yuko yongera kugaragara mu ruhame, byatumye abaturage benshi bibaza ku cyatumye afungwa ndetse n'impamvu y'igihe cyose yaramaze afunze. Rero nubwo ubu yongeye kuba umwe mu baturage, ikibazo cy'ibyabaye muri iyo minsi 68 kiracyafite
ibintu byinshi, kiracyafite ibibazo byinshi bisaba ibisobanuro birambuye. Barabaza bati niki cyatumye afatwa, ninde wategetse ifatwa rye, niki cyabaye mu gihe yari amaze afunzwe, kandi nizihe mpamvu zatumye amara iminsi 68 yose afunzwe tabona umudendezo. Ibi rero ni ibibazo bikomeye abaturage n'abakurikirira hafi ibibazo bya Kasanga bashobora gukomeza kwibaza. Ku ruhande rw'abaturage rero bamwakiriye, ubutumwa bwagaragaye nuko Dede Ngosa yari umuntu bamenyereye, kandi ko kuba yongeye kuboneka byabaye inkuru y'ibyishimo. Abaturage bagaragaje ko bamwakira ari uburyo bwo kumwereka ko batamwibagiwe mu gihe yari afunze. Ariko ikibazo kiracyari mu ishingiro. Baribaza bati ese iminsi 68 yari amaze afunzwe yarangiriye, kandi niki kizamukurikira nyine, niki kizakurikiraho nyuma y'uko arekuwe? Mu gihe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeje nyine guhangana n'ibibazo bitandukanye by'umutekano, imiyoborere ndetse n'uburenganzira bwa muntu, inkuru nk'iyi ngiyi ikomeza kwibutsa ko ibikorwa by'inzego z'umutekano n'ubutabera bikwiye gukorwa mu buryo bwubahiriza amategeko. Si uyu nguyu wenyine, kubera ko twagiye tubona ayandi mazina akomeye afatwa agafungwa, ariko ntitumenye nyine uko byagenze. Ariko ndakubwira ko uyu Jean Baptiste Dede Ngosa ubu ngubu yongeye kurekurwa, yongeye kuba umwe mu baturage bafite uburenganzira, yongeye kuba umwe mu baturage bakwidegembya bigakunda. Benshi rero bakiriye neza ifungurwa rye, kandi banishimira kugaruka kwe kwahise kuba inkuru ikomeye muri ako gace. Rero kubakurikiranira hafi byabaye, igisigaye ni ugutegereza ibisobanuro birambuye ku byatumye afatwa, icyo yashinjwaga, niba hari icyo yashinjwaga nyine bazabitubwira, ndetse n'impamvu yamaze iminsi 68 yose afunze. Rero icy'ingenzi muri iyi nkuru nuko umuntu wari umaze igihe atabonwa n'abaturage yongeye kugaragara imbere yabo, kandi uburyo yakiriwemo bugaragaza ko ikibazo cye cyari kimaze kugira uburemere mu bantu bamukikije. Ni inkuru rero ikomeye ikomeje kugenda ikurikiranwa cyane muri Kasenga, aho abaturage bakomeje kwibaza byinshi ku byabaye kuri Jean Baptiste Dede Ngosa kuva yafatwa, kuva tariki 22 Gicurasi kugeza igihe nyine yongeye kurekurirwa nyuma y'iminsi 68. Iyi nkuru rero ntabwo ari ifungwa rye gusa, ahubwo ni n'inkuru y'umuntu wari umaze igihe atari kumwe n'abaturage, none akaba yongeye kubagaragarira mu ruhame. Kasenga rero yakiriye Jean Baptiste Dede Ngosa, ariko ikibazo nyine ku baturage byabaye mu minsi 68 biracyategerejwe ibisubizo bigomba gutangwa n'inzego zitandukanye za hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka nkumubeshe inkuru yose uko iri mu Gifaransa ndetse n'igiswahili nyine, ubwo n'ibintu by'ibiringara bigiye bivanzemo, ubundi nawe ukurikirane umbwire uko ubyumva, ubundi dukomeze tugiherwe. Mwese wibuke gukanda subscribe kuri The Quick Times News. À l'entrée même du territoire de Kasenga, c'est une image de triomphe. Jean-Baptiste Dede Ngosa, défenseur de la société civile, rentre chez lui 68 jours après son arrestation brutale. Incarcération à l'ANR sans motif, il est libre de tout mouvement. C'est un cortège qui s'improvise jusqu'au cimetière où il s'est recueilli devant la tombe de sa mère, quelques minutes avant de se rendre à la grotte pour un moment de prière. Dans les rues de Kasenga, les habitations se sont vidées pour accueillir leurs défenseurs des droits de l'homme avec les chants et la poudre.
Cris de joie, bains de foule et bousculades jusqu'au niveau de Quatre Coins, lieu choisi pour son adresse à ses frères et sœurs. Juste 3 mots à retenir. D'abord, remercier Tukasenga pour le soutien pendant le moment de sa détention sans fondement, puis l'appel de paix sur l'ensemble du territoire et enfin, le vivre ensemble pour développer ce coin du Haut-Katanga encore oublié. Niko na message tatu. Ya kwanza mina mitikia aksanti sana na sana. Ile siku ya vendredi ndio siku Mungu Yesu alimubambaka. Tunapatana? Na mimi ndio siku alimubambaka. Mwana wangu Kasenga na bainje ya Kasenga mina mitikia aksanti. Mina yeye asema avec les numériques, avec les réseaux, message iko na batikia bote. Message yangu ya pili babiana. Kama napatana babiana. Tuko besoin na salama. Message ya tatu. Tunapenda ile wanaita mu français vivre ensemble. C'est comme dire vivre ensemble. Kama napatana. Il a par ailleurs interpellé tous les fils et filles du territoire qui se laissent manipuler en trahissant leur propre sang en échange des promesses fallacieuses. Kama walikulaka kazi ndio wanakuonyesha sema waanze kulanda waanze kubachongea yeye asema siku moja utakufa samu filmu ya Sarafina tunapatana. Voulant joindre la place dite de l'écran géant pour communier avec une autre foule qui l'attendait depuis des heures écoulées, les militaires bien armés se sont invités à son accueil pour disperser la foule et prise totalement par les vœux de voir un tout nouveau Congo où la justice et la liberté d'expression n'auront aucun prix à payer.